abantu bambwiraga ati usana Bruce Melody mupfani curamuzi nti oya ntahubwo umuntu nange bamfite kumushaka nkamubona nkamugeraho none nyine twabonana maso ku maso ndumva neze Melody warabibona gute harimo aka arije ababyeyi bacu kera baratwanyikaga byatari rero biranshimishije nange kuba mpuye nawe Nibyagaciro kenshi abakabisuma reka mubwiye koga ku wowe ibyishimo mu kubitera kufa niba naya kufya ukuntu ibyimbye ndabizi nabyo buriya nta kibazo nabizi nawe ntabwo wabura ukuntu umugenza rwose nk'umubyeyi wowe cicika ikibazo cyane. Good evening, beautiful people. Ni Blaise Jacobine ndetse na DJ Colomb. We have the play team. Ahanga ni kuri BTN TV. Ngira ngo wahise ubibona ukibona n'indirimbo twari turi gukina. Uhitumenya byinshi ku mushitsi w'uno munsi. Reka mbanze nkuramutse impande zose uherereyemo Jacobine wo meze uteze. Meze fresh. Uyu munsi ninde wakwambitse. Umurakwambitse. Urabona ebana. Ntabwo bihagaze amafaranga make. Umugurire. Ntabwo bihagaze amafaranga make. Kuko ni Jacobine umugurire. Niwe wenyine? Ubwo nabyemeye gahunda ni hafi. Nawe umeze neza ariko. Ni fresh nanjye ndashima Imana. Ndi kubibona ko umeze neza. Ni papa baby nyine kwa kunda sasuke yimere. Kwa kunda. Sinajua. Umeze gute bro? Fresh. Ni fresh. Ejo nararuhutse. Nje gutwika. Ndi kubibona waruhutse kabisa. Kuko kenshi utaruhutse uba ufite n'utuntu nyine ufite n'utuntu twidutse hano twumuna. Niyo ni iki. None uyu munsi nawe urabyinshi byakemutse. Reka twihuse cyane. Mbabwire ko Bruce Melody yahageze ni ukuvuga ngo ntabwo burya ajya atinzamo iyo akubwiye ngo araza aba yahageze reka rero turakarimbo ke kamwe duhite tugaruka twamwakiriye twihuta cyane mubwire ko ushobora kwakira cyangwa se kutwohereza ubutumwa iyo nimero uri kubona kuri screen yawe ndetse ukanakoresha BTN TV Rwanda ahantu hose kuri Instagram ni BTN TV 250 hano ugahita uduhereza igitekerezo hari n'ababibajije kuva kare baba babajije batubazanye ibibazo twabibonye hari n'abantu nka batatu bari bubahamagara cyangwa Melody ntabwo buri kintu baza dore ko hari ababajije ntiza ariko ni byinshi cyane ari bunasobanureho kuko utangiye kubivuga buryo cyamamare kiba ari cyamamare usanga n'umuzika wacu ari danje ibyo byose turaza kubikurikirana mu kanya reka twihute cyane tugaruke twakwakiriye Bruce Melody kuri BTN TV. Alright, reka mwakirire Melody hano iwacu mu rugo neza Melody karibu. Asante yo. Ni fresh. Ya mama. Ako swaga no uriho eba. Reka duhere kuri Shoe Game, reka duhere kuri Shoe Game. Melody akunda kwambara ibintu bihenze. Tuanze tureka no gakweto kwanza. Tuanze tugarebe umuntu ushaka kumera nkande nka Melody kwambara gakweto Melody yambara. No dute tumenye ibyishimo by'ukuri. Biba bigura kabisa. Ni kaka Nike. Ni kaka Nike. Reka tugarebe wareka. Urakabona ariko karanacanye. Ye wowe. Melody aha range ihagaze gute ibiceri bimeze gute nanga mvuga kumufungo kumufungo biragoye ubundi amafaranga barayaceceka akigaragara cyo urimo barayabika ubundi nyine none se oya hagati ya 150 hagati ya 150 ni 10 bihagaze gute nushaka ntuvuge ni hagati ya 150 ijana na mirongo itanu nuko mbega hagati y'ibihumbi mirongo itanu n'ibihumbi irimo aho ngaho agakweto keza cyane wakagura i Kigali se cyane cyagiye uri mu mahanga byahatari i Kigali i Kigali mu Rwanda tipe barenze bana Melody reka ntangire nkubaza ikintu cya mbere kubera ko uri mu bahanzi bakomeje abari kuba ati mu minsi ya COVID-19 wagaragaye nk'aho wowe wakomeje ukomeje undi uri bivuga ko wowe wari ufite ukuntu wabigenje wabikubigenje gutyo ugume uri kuri hita abanyarwanda niba nibo bangiriye icyo cyizere ntabwo navuga ko hari ibintu bidasanzwe nakoze ahubwo abafana bangiriye icyizere bakomeza gukurikirana gahunda zanjye mbonye bahari nanjye ndagerageza mu byakurukaga nyine ndakora mbona bigenze neza kabisa bivuga ngo ni abafana bakumotivye tu urukundo rw'abafana rugenda rutumotiva Melody ariko wenda arana Florence bituma bita nibaza indirimbo yawe henza igitekerezo cyaje twayikoreye ngira ngo abantu benshi barabibonye twayikoreye online abantu bareba kuko nabonaga abantu bari mu rugo nagize igitekerezo cyo gushaka gufasha abantu kuguma mu rugo ariko byibura hari ibintu bahugiyeho urumva ingendo zitateganyijwe ziba iyo udafite
gahunda ihamye urimo mu rugo rero tubaha igitaramo nabita nk'igitaramo dutangira n'indirimbo guhera itangiye kugera twirangije hanyuma turayaploading navuga ko ibitekerezo twagiye tuhererekanya n'abantu live nyine gutya bakajya baduha ibitekerezo rero umuntu mwaza gukomeza kuri ako kantu kubyanze nyine bagafungiyeho igitekerezo kiba kiraje kiba kije gutyo dukorera aho ngaho tu oya nakora korea esa fora ako kanya eh nahise nkora ako kanya hotelari muri studio oya ndavuga muri studio biterwa n'ibintu melody icyo kintu urumva cyo gukorera aho gukorera aho nyine muri studio nyine ako kanya kuko nitujya kuri ibyo bintu turaza no gusanga biraterwa n'ibintu abantu bari bwumve no muri niza nawe araza kuzamo ibindi bintu ariko nta kibazo gusa uko biri abantu bangiriye icyizere maze kumenya ko hari abantu bangiriye icyizere bazi ko ushobora gukora ibintu kandi byiza rero icyo cyizere cyabo ndi kurwana no kukomeza nkagifata sinkire kure kuko kirage byari bigoye nari ndimo gushaka kwereka abantu ko nshoboye rimwe na rimwe wenda ntibinyorohere ntibinankundire wenda nkaba mfite nk'indirimbo nziza ariko studio ntibashe kwitunganya neza ariko uko biri uruganda rwaragutse ruranakura abanyamakuru abahanzi aba producer babongeye ubushobozi bwo gukora indirimbo n'amavideo murabona ko babikora neza ubu rero nahange wo kugaragaza ko nyine cya cyizere abantu bampaye ntazagipfusha ubusa melody hari ukuntu usanga uyu muziki wawe urimo uratera imbere cyane ni ukuvuga ngo hari igihe umuntu akora ibintu cyangwa se ugatera igiti aho ugasanga tuntu n'urubuto ruza ntake wowe rero ni ibyo kwishimira melody ushobora kumbwira uyu muziki wawe ukuntu wawukekaga mbere kugeza ubu ngubu urabona risaba se ibintu washakaga kugeraho wamaze kubigeraho tayari ntabwo nababeshya ko naje mu muziki mfite gahunda hari ukuntu nyine umuntu akubeshya akawubwira ngo numvaga ngo njye narawukunze umuziki nkukora ntanawushakamo inyungu nshaka byibura nka facilitation nkajya mbona uko njya muri studio nkajya mbona uko ahubwo uko ngenda mbikora ngenda mbona ko koko byavamo akazi nanashishikariza ababyeyi bafite abana bakunda umuziki cyangwa ukaba umubonamo icyizere wamureka agakora wamureka akabikora kuko wenda kubw'amahirwe make ntabwo ababyeyi banjye bahari kandi barabimbujije cyane birananira nanjye kubireka gusa nkunaniranye ariko kugeza ubu ndibaza ko babaye bahari baba bishimiye intera ibintu bimaze kugeraho mu muziki wa mbere tuzi Bruce Melody yakundaga kuririmba akabanza ati ngende Bruce Melody sindi buririmbe ntabwo mbizi aho ndakavuga fazo ni muntu ki muri kariyeri ya Bruce Melody ubu ngubu bimeze fazo ni umuntu wanyumvise mbere y'abantu bose ntago nagiye kwa fazo ntagiye kuririmba ngiye kwiga gukora nakoze n'ibirebire nakoze production nigeze kuba umuproducer kera noneho njya kwa fazo ngiye kwihugura ngezeyo arambwira ati noneho reka dukore akaririmbo ko kwigiraho ako karirimbo naririmbye bwa mbere yahise ambwira ati ibi bintu urimo warayobye ugomba kuba umuhanzi ni umuntu wanyumvisemo impano mbere y'abandi bantu rero impamvu namuvugaga ntago nari nishimiye nyine ibintu turimo gukorana gusa inzira zageze gutya ziratandukana buri wese ajya gushakira he ariko na n'isaha ni umuntu nubaha energy yashyizemo muri kariyeri yanjye kandi nizera neza ko hari n'abandi bantu yagiye afasha n'uyu munsi agikomeje gufasha akonumva fazo nshatse kumenya iyo ndirimbo ya mbere iyo ndirimbo mwageragerejeho noneho bigeze ngiye kubivuga ko mukunda ariko ntago bayishimiye cyane cyangwa se ntibanayimenye gusa yarabaye ibi ndirimbo nziza ariko sinari nzi ko indirimbo bazijyana ku maradiyo urumva nyine nari ndaho nawe wari cyuzubayemo gake birumvikana melody reka twihute cyane hari ukuntu
umva umuhanzi koko nawe wari waye na producer urabizi hari ukuntu zimvune zabyo z'ibintu nyine biba mu byinshi byihishe wowe hari ukuntu abahanzi ubabona bakizamuka wa mwana ufite na karimbo kamwe cyangwa se ari umuhanga arabuze kuzamuka wowe nkaho umaze kugera ubona wafasha iki muri rusange babahanzi nyine bakizamuka ikintu cy'ambere numva nabafasha no kubagira inama urumva njye w'umuziki warampiriye kuko ntawo koze ngushaka amamara mukombere ya byose narawukunze ndawi mwikundishaho mwigira nk'inshuti kugeza igihe nawo unyemeye rero iki gihe umuntu asigaye bafite nk'indirimbo imwe ugahita ubona arashaka kubivunjamo amafaranga kandi amafaranga njyewe nakoreye navuga nk'ubukwe bwa mbere naririmbyemo munyanganire kariyeri yanjye yatangiye mu 2012 nibwo namenyekanye hashize imyaka 8 ubukwe bwa mbere naririmbyemo bakanyishyura nyine amafaranga abahanzi baririmbira mu bukwe hari muri 2016 wowe ukoze umuziki urawukoze urahatirije sinigeze ncika intege kuko ntabwo numvaga amafaranga ari ikintu kiza imbere cyane cyane ko nari nkiri na muto gusa nabonaga bitanga icyizere rero niba ukora umuziki wishyira imbere amafaranga ntushyira imbere amafaranga uzayabona ariko uzabona make nubikora bikanaguhira uzayabona ariko ntuzabona menshi umuziki ukeneye urukundo mbere yo kuwushakamo inyungu mbega ugomba kubanza kuwukunda kabisa wow icyo kintu nikiza abahanzi bakizamuka ndizera ko bari kureba The Play kuri BTM TV ahangaha Melody ari kubaha inama mureke kureba ibintu by'amakashi ariko amakashi nyine buri nari no kukubaza amafaranga wahembwe ya mbere nyine y'amafaranga wahembwe ugiye nka konseri nakureba amakashi cyane nashatse amafaranga kuva kera nashatse amafaranga guhera kera urumva nabaye umu producer ariko narabanje kuba umuhanzi mbere icyo gihe bwo ntago byaciyemo ntago byemeye ko indirimbo zibaho cyangwa se zisohoka ariko nyuma gato maze kuririmba hari igitaramo cya mbere naririmbyemo cyari cya radiyo cyitwaga KFM icyo gihe buriya oya ntago banyishyuye harimo na Kitoko ubwa mbere nari mbonye Kitoko byari bikaze byari ibintu birenze urabona nyine iyo ukunda umuziki n'abantu bakuru urabakunda ukabakunda bya nyabyo kabisa ni ukuvuga ngo icyo gihe nibwo nabonye Kitoko ariko ntaramenya ibigiye kuzambaho nari ngiye kuzabona ikiraka cyo kuzajya gukora amajwi muri gumaguma noneho nkajya nihurira nabo bose neza kabisa icyo gihe rero mumungengerera ahantu heza icyo gihe nahuye n'umuntu witwa mbere na mbere nyine tukigera muri repetition yari njyewe Derek na Charlie wo muri Charlie na nini nitwe twakoraga ayo majwi umuhanzi wa mbere waje yari Knowless ntabwo byabagaho kabisa wowe nk'uwo se nyine twese tukajya tuvuga tuti tumva hageraho haza Danny Nanone haza Young Grace haza Hit International harashya mbese noneho n'abahanzi tugenda tumenyana kuri urumva ibyo nabikoze igihe kirekire ntabwo byari ibintu byoroshye gusa nk'amafaranga navuga nakoreye mu gitaramo icyo nicyo gitaramo nakoze nari supposed kwishyurwa 2020 ariko nyine birangira nabi akaveni nako ntabwo nakabonye ariko bino bintu nibaza ko biba muri sekiteri zose iyo umuntu ari gutangira hari imbogamizi ahura nazo hari n'igihe abantu baba bakwitezemo kuza gukora ibi utabikora nawe ukumva atakwishyura nta muntu n'umwe ndeba nabi kuko byagenze gutyo ahubwo nyine zari imvune nagombaga guhura nazo kugira ngo muri iki gihe ninzahura n'ikibazo kinini nzabashe kukihanganira kabisa icyo ngibyo bitumye ntekereza mu minsi ishize twabonaga abahanzi bari kujya muri label ya Bruce Melody abongubu ukaba ugiye kubitubwiraho nkibaza ngo umuhanzi birashoboka ko ashobora gufasha abandi bakizamuka kandi nawe ntaba akeneye abamufasha uzabishobora cyangwa hari ukundi kuntu bimeze bite hari ukuntu uburusha umuntu ubushobozi ariko nawe hari undi ubukurusha ikindi kandi urumva niba ari ukubafasha ntabwo ari ukubakorera nzabaha ibyo nshoboye kandi ndibaza ko mfite experience nini yo kubasharinga bakamenya uko bitwara muri iki kibuga ntabwo byoroshye ku bantu bose ko wakinjira muri iki kibuga ngo ubikore uko wiboneye hari nk'abantu njya numva bavuga ngo umuziki uroroha
nk'igihe nk'uwo muntu yakoreye nk'akaririmbo nibwo azabona ukuntu bigoye kuyirikodinga byonyine rero icyo nkorera abahanzi koko abahanzi barahari mfasha ariko ibyo mbakorera nibyo nshoboye ntago niyemeje kubakorera ibyo ntarikorera ikindi bafite ababashinzwe ntago ari njyewe uba managing nanjye mfite abanshinzwe hari management tuzimije abantu batuzimije ni ibanga rikomeye oya hari abantu babashinzwe n'abagushinzwe bafite aba manager babo okay bafite abajyanama babo urumva icyo nkora njyewe dufite ikipe y'abantu ni ukuvuga ngo ntago nabasha kwiruka nka mu kazi kanjye ngo niruke no mu kabo ariko mu gihe hari umuntu ufite ubwo bushobozi ufite n'uwo mwanya arabikora nyine akaba ari muri iyo post kandi akabara neza cyo kirumvikana bivuga ngo management team ya Melody ni nini cyane ku buryo ishobora no kuzana n'abandi bantu oya aho kuko abo bantu bajemo bazanamo n'abandi bazakorana nabo kuko umuziki njye mbona ubamo ama generation nk'ubwo generation yanjye na Fazo yabayeho ariko inyuma hari abo bandi twavugaga ba Knowless na ba Diclic n'abandi rero ubu ngubu nabo niba mwarumvise nk'indirimbo y'umwana witwa Juno Kizigenza yakozwe n'umu producer witwa Element Element ni nawe wakoze Hands Up ni Element rero ni abantu baba bari kuzana ni abantu baba bari gukorera ibintu hamwe kandi buriya bufatanye njyewe ndabukunda cyane iyo abantu bashyashya bicaye muri gahunda zabo bakazikora ari bashyashya bitanga itandukaniro n'abari basanzwe bahari nk'ubu ngubu njyewe n'abantu basore ntabwo twakora umuziki umeze kimwe kuko ntabwo turi mu kigero kimwe imyaka aho twaziye ibimwinspira niba njyewe narakuze numva Rafiki we agakora yumva active byanze bikunze urumva inspiration zacu ziratandukanye yes Melody bitumye mitana na kujyana h'inyuma gato ya rutubwiye ku bintu bya Guma Guma n'icyo kuntu wahuye n'abastar batandukanye ariko hari abastar benshi bayitwaye ni ku giti cyanjye kahita mbabo bagatwara Guma Guma ebana nta n'umwaka washiraga umuhanzi tukamubura kandi yamaze no gufata n'igiceri urumva iko fi imeze neza ni sawa ariko ugasanga ibihangano birabuze wowe ni irihe banga ukoresha kugira ngo ugume uri kuri hit kandi wenda nuko ubibona impamvu ntabwo tugira target zimwe hari nk'igihe nakora umuziki mvuga ngo ndaharanira kuzatwara Guma Guma nayibona nyine nkumva ibintu ibyo nifuzaga mbigezeho njyewe rero kunyurwa ntabwo bijya binyorohera mu muziki nta nubwo njya nkora indirimbo ngo abantu nibayikunda numve bihagije byakoze ntakeneye gukora iyindi niyo mpamvu muri Hands Up bitangira ngo dore mo nananiwe ntabwo nananiranye nta nubwo ninaniwe ikindi sinibagiwe ngo ntumutwe by'iki gihe ngume mu mpita gihe ijoro riba ruwariraye cyangwa mbabona bayagaye azanye ahantu heza cyane ntakundi njyewe uriya kuriya kuyagara sinendi kukusobanukirwa neza ariko urebye nibyo ari igihe umuhanzi n'ubundi akora ariko ugasanga nyuma akaza no kuyagara ariko rero Guma Guma kuyigwira byari byiza nubwo wenda hari byinshi yasubijemo n'inyuma ukuntu ariko ntawavuga nyine Guma Guma ntago yari kuba iri perfect kuko ni igikorwa cyakozwe n'abana b'abantu nibaza ko nibyo yakoze ari byinshi kurusha ibitaragenze neza iba no mu bintu ndayikumbuye njye nkumbuye Guma Guma ariko ntabwo ari njye njyenyine uyikumbuye ntabwo ari umuhanzi wenyine uyikumbuye n'umuturage wajyaga mu gitaramo yatahaga yishimye rero yego yatahaga yishimye nubwo atabaga yishyuye ariko byibura yabaga yahuye n'umuhanzi we yahuye n'ibyo byishimo rega burya nahuye n'umuntu ukunda wanahuye n'umuntu ukunda byabaga ari byiza hari byabaga biri gupfa yesi kuko ntabwo byahita biba ijana ku ijana ngo bibe byiza ariko byibura hari ibyishimo twakuye muri kiriya kintu hari n'umusaruro umuhanzi yagikuyemo nk'umuhanzi kabisa yes birumvikana Melody reka wenda ngo basangire akantu gatoya hari ukuntu indirimbo zawe njya mbona ba nini mtipe kimomo ninde ni Loki njya mbona cyane cyane kuri side iyo wabonye bayiraburije rire rukumva nibayikubita ibyishimo nk'uko bigomba wowe umvumeze wicaye nko mu rugo wenda tuvuge nkabona nk'iriya video nyine ngo mise nseka
urumva ari gihe hari gihe umuntu bamuvuga nabi akagera akiyakira ubu ngubu iyo umuntu amvuze nabi ntago bikirenze kera nyine narababaraga nkumva birambabaje nkagira gahinda nyine n'abantu bakaza kumfasha kwiyakira ariko ubu ngubu uvuze ko nakoze ikintu nabi natusubira inyuma nyine nkacunga koko ko ari kibi nasanga atari kibi nkasanga umbeshyera kubera abantu benshi basigaye bavuga ibintu uko babyumva abantu babonye nta muntu udafite umwanya wo kuvuga nonaha buri muntu wese yemerewe kuvuga ibitekerezo bye rero ntabwo wabuze umuntu ngo ngenge ibyanjye ngo ntimuzabitangeho ibitekerezo oya kuko ndi umuntu uri expose buri muntu aba yemerewe kubivuga ikindi nka Rocky nubwo atari umwana mwiza ariko ni umukozi ariko musanzwe muri abacama muri abacama n'umuntu wanjye nuko ajya ndaburiza ubwo nk'uwo mujama baho uvuga ngo mbega umuhanzi yavuze ko ku ndirimbo wahoze uririmba Hands Up cyane cyane ariko Hands Up ni imwe mu ndirimbo zigeze kuvanwa kuri YouTube channel yawe ukibibona wumvise bimeze gute wumvise nawe nyine nta kintu bigutwe nk'uko uri kuvuga ko ubisaba kubimenyereye birakuderanja ntabwo byabura ariko nko muri iki gihe ntabwo ibibazo mpura nabyo uko cyaba kingana kose haba hari icyakibanjirije kinini kukiruta rero umuntu nyine ararwana biba ari akazi kandi ari n'urugamba noneho umuziki iyo ukora njye nkunda muzike ntabwo mbere ya muzike abanza amafaranga nkunda muzike ku buryo niyo ngeze nk'ahantu mba uri gucuranga indirimbo nziza mpahagarara nkabanza nkayumva ku buryo nk'abaturanyi bajya bavuga batari ko mwagabanyije ni urwo rwego wacuranze cyane cyangwa naririmbye urumva nkunda muzike byikora bimwe ntashobora nanjye gukontorora rero mba ngomba kurwanira muzike yanjye ko ijya hejuru iyo ikibazo nka kiriya kimbayeho icya mbere mpita nkora ni ugushaka igisubizo kugira ngo umuntu rero ukunze iyo ndirimbo akomeza ayibone cyangwa n'utarayibona bari kwibwira naza kuyishaka yigereho rero byarambabaje biranangora mbere gato ariko biza gukemuka niyambaje abantu babisobanukiwe baramfasha kabisa birumvikana let's go straight to the point hari akantu kari ino minsi niyo nkuriri trend melody iyo umuntu avuze ko ashobora guhagarika indirimbo yawe nko gukinwa nko mu Rwanda urabizi bijya biba ku basitari bagenzi bawe ba Diamond nka za ndirimbo zabo za nyegenyege ibiki kumva indirimbo yahagaritswe we wumva umeze gute nka Bruce Melody urumva nshake nk'urugero ni nko kuba uri umuyisilamu ari ku irayidi ukaba uturutse i Kanombe werekeza i Nyamirambo noneho bagahita baguhagarika kuko wenda utambaye nk'agapfukamunwa urumva ntabwo utari nakagiye kabisa kuko ushaka ipirawu rero iyo umuntu avuze ko yahagarika indirimbo yanjye indirimbo mbere ya byose ni igihangano nyanganire indirimbo ni igihangano umuntu akora afite amarangamutima ye afite n'ibyo ashaka kubwira abantu mu buryo bwe kuko nta mategeko agenga ubuhanzi abaho umuhanzi wese agira uko yiyexpressinga nyine abantu bakamenyera imvugo ye cyangwa bakamenya ibyo ari kuvuga rero hari nk'abantu batabyumva gutyo uri buka urugero rugeze kuma ngo biterwa n'ibiri mu mutwe w'umuntu kabisa ugasanga we wenda message watanze uvuze ikirayi agahita yumvamo kawunga ariko mu by'ukuri wowe wavuze ikirayi urumva no muri Hands Up byarabaye mvuga ko nta musaza ushuka iniga abantu bavuga ibindi rero iyo umuntu abyumva gutyo akanavuga ko wenda ashobora guhagarika igihangano wenda nta nubwo turamenya neza amategeko agenga igihangano hano mu Rwanda ibyo tugomba guhimba n'aho bigomba kugarukira ariko nyine ntabwo biba biryoshye kuko waspendinze amakashi kuri icyo gihangano ikindi ziba ari feelings zawe ngewe feelings nizo ngumaho cyane cyane niko ubuvuga niko toya tunumve na verse ya ukuntu imeze none dute tugaruka twihuta cyane kubera ko ino ndirimbo niyo ya mbere
ino misi nyine abantu bibasiye bari kumva no usanzwe hose ugiye muri salon muri restaurant baba peti babaninga ku muhanda eba nuko copyright taraza bari gwitukira reka tureba karimbo duhite tugaruka Trezor. Alright, any flash kuva kwa yeah. Bruce Melody akarimbo keza cyane ariko tugarutse none tugufitiye undi muntu nawe utoroshye cyane reka tangire uratangira utwibwira ariko mu buryo nyine bwijwi ijwi rimeze neza none we impressionne Melody yumve koko ko bya bintu ari sawa tumwe kumara tutari kumwe irandemerera ikamuza gutuza no muzima tuwa nibyo dushaka gusa turihangana ubu bibaye ngombwa koma ngusezeyeho nubwo nta mbaraga reka mbigera geze gira ikiniga wirinde kurira uramuturize wanera amarira kandi ndi umuntu w'umugabo reka reka Melody Melody mumera amanota twihuse kwicumi oya nta munota nshobora kumuha kuko yabikoze yabikoze neza ubundi umuntu amanota hari ibyo yishe ubundi yabikoze neza biba ari sawa biba biryoshye watubwira izina ryawe se Twizeyimana Banki Banki Uwizeyimana yadusabye guhura na Melody mvuga ngo we yarasabye ati mumbabarire nzamuboneho nk'umuntu wenyine urabizi ibintu bya covid byatumye n'ibitaramo mutabikora nibura azaze mu gitaramo mubonane Melody ndashaka kugira nawe umukubita akantu ka kapera itacanukirwa ibyishimo bimurenga none se bimeze bite ukundiye ndirimbo se ukundiye ndirimbo nk'ukunda nyine kugira ngo yikuririmbire nandirimbira Catherine I wanna look at you baby kidogo Catherine yeah say whatever you say she's my lover I deserve her yeah, I wanna look at you, baby, kidogo, Catherine, hey. Say whatever you say, she's my lover, I deserve her. Yeah. Wow. Nibyishimo gusa. Niki wa ukisabira Melody vuba vuba twihuta. Cyo namusaba. Kintu kimwe cyo wamubwira kiri ku mutima wawe isanzura umubwire kabisa atari byari byo kuvuga muri kumwe mwabona Yesu wahura n'Imana cyangwa na Yesu hari yawe uhita umubwira uti jyewe wenda rukumva nkubira birangiye ariko covid ntabwo ibyemera ngabeshye se cy'ingenzi ni uko namubonye kuko nifuzaga kumubona cyane abantu bambwiraga ati usa na Bruce Melody mupfanicyo uramuzi ntiboya nawe ubwo umuntu nari mvuga mfite kumushaka nkamubona nkamugeraho none nyine twabonana amaso ku maso numva neza Melody urabibona gute harimo akana urya ababyeyi bacu kera baratanyikaga byatari nanjye ari umutipe dusa abantu bagira ngo yambaraga agapfukamunwa neza neza arumva Melody mbwira biba ari byiza mbere ya byose iyo hari umuntu ukugaragarije urukundo cyane cyane iyo afite impamvu rero ni ibintu byiza ni ibintu bishimishije nabo nigeze kubona akavideo ke kuri YouTube ahubwo aza hano anicara hano nyine ntabwo nahise nta nubwo nabitekerejeho ubwo numvaga hari nyine ntazi ukuntu bigiye kugenda ariko nyine arabivuze atangiye kuririmba muri kumwakira nibwo nyine bisubikiye ntangira gusubiza ubwenge ku gihe rero biranshimishije nanjye kuba nkuye nawe ni iby'agaciro kenshi reka mubwire koga ku wowe ibyishimo birimo kubitera kumva niba nayakofiya ukuntu ibyimbye ndabizi nabyo buriya nta kibazo nabizi nawe ntabwo waba uri ukuntu umugenza rwose nk'umubyeyi wowe ceceka ikibazo cyane Melody reka mushimire ku bwitange bwawe kabisa n'ubutaha ibintu bishyashya ariko cyane cyane uzajya uhita udusinyara burya ni karibu ni iwanyu ni mu rugo buriya n'igihe cyose uzashaka ariko hari n'ikintu uri bubahe nk'inama uri buhe abanyarwanda muri rusange
Bijyanye n'inama wenda no gukomeza gukurikiza amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima ndetse n'inzego za leta muri ibi bihe turimo ikindi irindi bwiriza nyakunda guha abantu nako indi nama nyakunda guha abantu nuko bashaka amafaranga abantu bakagira ubutunzi bw'amafaranga iyo umuntu afite amafaranga baryoshye abaryoshye rero mbifurije kugira amafaranga n'ibihe byiza imiziki iracyari myinshi muri studio akazi turacyari kugakora kandi mukomeze munashyigikira umuziki nyarwanda muri rusange yes nagenda hano hano mu bitwara tifa abansabye ngo muzi ko kwibutsa muri lebe lebe muri twa cyitse vuba wacitse vuba akantu gato kukwibagirwa ndabona bingoye nawe ndabona bikugoye tubivuyemo vuba wancitse vuba nanjye ngucika vuba twatandukanye vuba byari byiza Latifa ndizera ko aguwe neza buriya wenda ari buze no kuza kubibona ikiganiro neza kuri YouTube channel yacu ya BTM TV Rwanda aho ngaho urajya witongera urebe ikiganiro kugira ngo narebe Melody Drip yarariho kuri uno munsi reka ngushimire rero nawe ahantu hose uherereye mu mpande zose z'igihugu mwibuke ko dufite icyo bita a global cast ni platform imwe ishobora kutwerekana mu mpande nyinshi z'isi aho ngaho ukaba tureba uri za South Africa cyangwa se all of Africa aha ni ahantu ushobora kutureba wibereye uri kabanyarwanda twaragutse turahantu hose turi kumwe ku munsi wejo umunsi wejo no muziki mwisha amagambo make Friday tuba dufite DJ Colombe as usual umusore wenyine ushobora kuzasimbura DJ wa Melody mu misi atari kamwe sinatubiri hari twinshi kabisa ejo hari udushya twinshi umuntu azana kubaza n'ikibazo na ugiho uduhisha ibintu by'umukunzi ariko umuntu ejo arabikoza uzamusubiza ushobora kumenya umukunzi wawe ubundi gusa neza ubundi urabura iki kuri mwiza ushaka kumenya umukunzi wawe kuri mwiza watubwiye niba ufite umukunzi cyangwa utanamufite kuko abantu benshi baba bari kutureba hano ushobora no kubona uyu munsi abonetse tukaguhuza n'umuntu muzantumire nanjye mumbaze ikibazo